Genda. Arakuretuye, arakuretera uko upfiriye muri Nyagasani. Ejo bundi dore mabuja waramubonye, uravuga ngo afite ibitabo, ngo ni ibitomati, naho uramuka yakihanganaga. Ejo bundi bagutuma umunyu gwa desa, ugura ugw'ijana, naho arihangana. Ibikozi by'ibicucu gusa. Ndakubwiraga. Ntizongere kubabona hano n'undi munsi. Ngabasiga mu rugo. Wambabarira. Qu'est-ce que tu vois, je ne sais pas ce que Uravuze ngo kisha paswebure. Ifarasi yawe, ifarasi yawe. Ni yari. Mama, bari kabiri mwarenze igipangu vuba. Ewe data we. Vuba vuba. Hey, cyane. Hey. Vuba vuba. N'undi munsi ntizongere kubabona muri. Wambabarira ukamwiruka. Mwambaye nda muntu ufite ubwenge muzima. Nose ubundi uyu kandi niwe watetse bya biryo akabishiriza, uzi ngo ni njyewe? Ugenda ngo munice. Ariko ndagazi guteka. Fata umwenda gwawe, aka gakapusa kanje. Fata umwenda gwawe, nawe uramujyana mu ndobyi. Wanjirira mbose. Buri wese yibikire. Kari nibyo. Mufite ikihe kibazo mutari? Ari byo bya biri musasa bijya tukareba turi. Mbona warenze? Nanjye tubone nasi munsi y'igitanda mwango sha. Kari ibyo yasize munsi y'igitanda. Wamureka. Nubusa we. Yabihishe. None si boss. Ndabibona, mugende mutari. Sha, amakosa amanyanga agawutumije umuntu bamwirukana. Uhishaga ibiryo. Nge tura. Turabahesha. Ariko genda ukwawe mwangu. Sha, naratwirukanye umunsi. Ariko ni amafuti gawe. Aya nawe sha, nawe mbesha. Ejo bundi dore mabuja waramubonye, uravuga ngo afite ibitako, ngo ni ibitomati, naho uramuka yakihanganaga. Ejo bundi bagutuma umunyu gwa desa, ugura ugw'ijana, naho arihangana. Ariyo wakindo nahuye na ka kararisa kanza bijana ngo kagiye kugura ngo inunda ngo amaronji arigahada ngo urugwijana. Ugomba amakosa atari agawe. Ntabwo nagawe. Ntabwo ubundi ko bakubwiye ngo mbese umundi wayigurishije. Nayigurishije, ariko nawe ugiraga amafuti. Ntago. Nuko none se Ahubwo. reba ejo bundi. Reba barakubwira ati wagenda bakagutuma. Ngati ninje Kandi niwe baba bahamagaye iyo ugenda. Ugenda. Ahubwo tudufaranga two baduhaye twatumaze. Bayanje. Ahubwo nari ngiye nyasize sha. Oya, kangwere. Bayanje. Reka nkwereke ibyo twagamaze, ariko wareka ibyo, wareka ndi kugana amafaranga da tudufaranga two baduhaye, tugenda tukagura agatama cyangwa agahene, tukagafatanya nikazabyara ko tujya turagabana. Sha. Ubu nda ico ndacororo kirimo. Ahubwo Harimo icororo. Bareka. Tukajana muri banki. Na ba Janete. Ibyo ntabwo mbishakamo ibintu by'abakobwa. Nyamara nibyo. Mama ko Reba uri imanzi ingana uca n'ayandi imanzi ingana uca. Abasore imanzi ko nsomye hano. Nanjye nimba ari ugusomana, nanjye yaragiye kunzoma. Dore uri kumva ndimanzi. Nanjye ntago ndiyo. Nanjye ntabwo ndi. Yaragiye kunzoma. Basomya. Nanjye yaragiye kunzoma ahantu ndiruka. Numva utundu mu mubiri ko ndakaswe. Ngo nyirabarutuyajana. Bongere bagusome. Oya, nasi twakwira bya bintu byo bashaka mu gitanda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nanjye cya kindi Tugeze. Abonye ari byinshi. Yafite manza wisake. Ariko bafite abashiringo babagumisha aho. Aya ngwino bindekere. Ariko bizi ko turi abakene. We no nayo ufite sha. Ndayafite. Si babiri. Ahubwo bose arafasha arakoze. Ndahamba ndahagende ababosi se barabuze. Shiri wese uri kumwe na mugenzi wawe. Nawe mbanje guca hano kwa Jimmy, turete tubageraho. We chérie. Ubundi muhagaze mani kuko twababuze. Jimmy, yes Jimmy, umeze ute se? Na mudakomana yacu, komera Komera cyane. cyane, komera mwene data. Komera cyane mwana. Wari uri aho? Ndaho mwana. Wabanje kwitegura se? Ndari kuvugana na baba baby. Abo turi tujye kubareba. Nibyo rwose. Undi se nguzanira amazi, uranywa? Oya, yihora amazi, nta kibazo rwose. Ibyo ngewe njya gurashira hanyuma numva ibintu byose ari umudendezo. Ari bitangiye. Mbona kurya ari kumva Ibikozi nta byanjye rero byanananiye. Byakunaniye. Banjye bahananiye, maze kwirukana abakozi banjye babiri bose, ndabirukana. Wabirukana iki? Byagenze bite se kandi? Nzange batetse ibiryo bitabaho, bimaze kuba inshuro 5 mwana. Ye waza. Reba, wese nawe yakora akazi ko mu rugo. Yagakora bwo, twihute tujye kubareba ahubwo. Narebe umwumvire. Ndi kubona barateye. Abantu batinze pe. Ati badutegereje nk'isaha imwe kumwe. Ntawambaye. Se wakongera ukabahamagara? Phone yazimye, sinzi ko nyisize mu rugo. Wabibonye? Nanjye nabibonye. Ewe byanawe, biraryoshye, ni ibitonore. Ngenda cinya kiriya. Kihe? Kiriya kizibu. Yamenye ko ufite n'icatatu. Gusa. Icatanu, icatatu bose yakubariye icatatu gagaso. Barayemera. Ubwo ndetse wazazimubaza. Amato wasigaye bakugira itike yo kuza mu rugo. Ndi kuvuga ngo ndamuha icatandatu canje. Ah, tubanze tubagire turebe soko baremera. Vugisha uwawe wa ndavugisha uwanjye wawe ndacu ako tugiye kumva rero. Uraje ukwawe, nanjye nje ukwanjye, tugende ukwako ukwako. Tugendeye rimwe nanone byaba ari akavuyo. Buryo seka bubwira ngo turinga turingegera ngo turinga. Banzayo. Ariko Banzayo. dumenye. Banzayo. Yambe oyata sisi nshaka mucinya. Niwo mukuru. Ndavugisha iwawe, ndavugisha iwanje, enda kuwawe. Sa. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye? Ntago ari we mbwiye, ariko ni ugucinya buriya uwo. Cinya. Nyendaga ari we nje kuvugisha nge njakuyura. Nshakira iki ko ndeba watahitemera wabusanga? Uri mwiza. Wenda gucinya, ntago ari we nshaka. Cyangwa yajya. Ndabona yote ni uko nagukunze, niwe nari nje kureba. Ukunda nibyo byatuma uca hano cyangwa uri umusazi mu mutwe wawe. Nari mfite isoni. Ni umuntu ungana nawe. Ndabira ariko ni umuntu ari kukumviriza na Urongera kunkoraho urambona gaso. Wowe ni gutimbura, wowe ni gutumbura, ndongo ukeneye. Asundi zirangiza zatwirije hano zose ziri mu mubiri gaso. Imbesiri yaremwe imbere, yaremwe imbere, ariko igihe Urakonyera nde? Nawe mfitemo icabi yanjye turi kumwe. Uri kumufasha se? Wari umugabo wanjye. Nawe mfitemo icabiri, umushuti wanjye turi kumwe. Icyabiri hariya n'umugabo yambwiye ko ari- wanjye ubwo ntiyatinyuka kuyamamo iposha. Wowe ufite icyabiri cyo kumaza ikisi. Nyine reba kibi. bose. Mwana wembwa akaheze yora baramwemereye. Ngo sha ndiko nasigaye ushaka gutunganya iwanje, sha wagira nanjye ngagira. Ni mushuti wanjye turi kumwe hariya. Si ubundi Bose muri yakwiruka. gucirika. Wenda kugura. ndagukoyo. Nakubwiye ngo niba uri umugabo, si ubundi ko. Nimba ndagushaka noguhemukira no nshaka ni wewe. Weho. Ese njyewe uri kunshaka kandi nabwo bwa mbere nakubona. Ni ubwa mbere nanjye ni ubwa mbere mbonye kurana ikisha kuraza ukwawe. Uriya twari turi kumwe bose yaduhenze ariko Si ubusheri wasanze uhagararanye n'ingegera bavuga ngo ingegera z'iki gihe. Genda, arakuretuye, arakuretera ugupfire muri Nyagasani. Aya ndomba bake. Genda nawe ugenda ugaheranye nose ko nkubwiye ugiye gutereta, nanjye ngende nderete, none wowe ukagenda ukituramirayo ni. Nose ko kaba ari kunyanga ku mafaranga ndi kumana agiki ndinya kumubwira ko ari ayo kumubomo. Ubwo uteretaga nabi nimwe mutazi kujya uranjewe kanze ngende iminota 2 ubona bambaye. Kanze ngende umaha nawe ubuje ubonye nabuje ubona kwarwo na Waba namuvugishije. Umucinye. Namucinye. Urebe nimba barakwemerera wowe bakindukawe. Noneho uyu wari uri gusabiriza muri. Nose ushaka iki? Ngize ngo uri umufunguzi. Kunukamwa uyu muhanda ahantu baduha. Akurebye ni umutima kwanje nje gurahungabanye ndago nakiriko ndacakura. Utambaye. Izi myenda rero nizo bosi akimbemba agambere nagaguzemo ikicango. Mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwira ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Tukurangira akazi genda mu rugo urangire Oya mu rugo. burangenda narize mfite na kaminuza. Uzi gukora pasi? Oya ta Naho guteka. Guteka. Ako nakwiyama. Nakubwiye ngo vuga icyo ushaka Gisaza. Nimba bakwanze. Ngaho. Mbesha wanjegeza. Nimba mwamwanze nagende umanura mu rukundo rwacu. Wawe nawe. Nanjye wa Wanje nawe. Ubwo nanjye najyanye. Ubundi gihe mwaduteshereje umutwe muri mutatwaduzana korera iki niba ari akazi Ye bakwanze. Amo. Abafite niba ari amafaranga akazi mushaka muvuge. Banza umba yaje. Ndikobwa Fata gawe. Banza umba yaje. Sinatubwira Si niba 200. mushaka akazi Si 200. Kwezi kwawe dukwaye kuri hakati. Kubabaza ngo muvuge niba ari akazi mushaka tukabaza. Nyine. Ase ubundi mwuzuye mu mutwe itabi mumaze kunywa mwarisi. Wotere tuyu. Gendere tuyu. Iki mwabisaza mwe n'ibisore mutuve mu maso. Ngewe mfite amafaranga. Zima! Ufite amafaranga. Zima! Amafaranga twabasabye dufite abagabo bafite amafaranga izo mbese. Niwe turakundana. Oya. Ese ndagukunda kumva ibi. Cyangwa ushobora kwanga nkagukenyagura. Nawe uri mubi. Ndagukunda. Nose ahubwo wuvuye. Wowe kutwivangira mu rukundo nimba dusanzwe dukundana. Indese ukundana nawe. Usanzwe ukundana nawe. Ibi bisabo ni ibyahe. Yewe reka nkubwire pe. Ni ukuri nta nubwo nkunda nta mutima ngira. Aba bantu baba mu nzu ubundi usibye no Yabirukanye mugeze naho kuza Yewe mutipe muka ahantu amaze kwishima abona abakwera n'ikimo bahabese.